Aba bombi byakekwaga ko aribwo basambaniyeho, yasanze ubu buriri koko butose, nyamara nta mvura yaguye kandi ngo nta n'amazi bahanywereye, akavuga ko ari ikimenyetso simusiga. Reba kandi wumve isi dutuye. Kazi k'umuhungu wese namutumye. Aramaze none se umwana Umuhungu we namutumye. Ibyo ntabwo bibaho. Jewe aha ni mu marogi, aha ni mu marogi. Jewe ndi nkodesha amashambure. Jewe mfite umunabi, mbyuka njya mu kazi simbone n'igihumbi, imbwebwe zaje kusamarira mu Umukobwa mwana. ugashaka ko kugira Uyu nguyu ngo afite umugore n'abana babiri bayo. Nta kintu na kimwe nigeze nkora, ntabwo nigeze nsambana nawe, nta nubwo twaryamanye. Icyababaje abo muri uyu muryango ni uburyo ki abana bato muri uyu muryango baryama ku buriri bwo hejuru, nk'aho umukozi wo mu rugo we akarara ku buriri bwo hasi, nk'uko mubibona mu mashusho. Jean Paul Mukondo ni umugabo wo muri uru rugo, atuye mu murenge wa Kimisagara, mu kagari ka Kamuhoza, mu mudugudu w'Ubuhoro. Yaje guhamagarwa n'umuturanyi we w'umwarimu, amubwira ko umukozi wo mu rugo witwa Nadine arimo atakira mu nzu. Gusa uyu muturanyi we ntabwo yari azi ibiri kubera mu nzu. Nyamara uyu mugabo Jean Paul, ubwo yahageraga, yasanze uyu mukozi we ari kumwe n'umukozi wa kampani yitwa Kosene ikusanya ibishingwe mu ngo z'abaturage witwa Valensi, ngo bibereye mu buriri n'ubundi kuri iki gitanda cyo hasi uyu Nadine yararagaho. Reba kandi wumve isi dutuye. Urumva n'uwo muhungu utwara ibishingwe niho ahurira n'abo bakozi. Umukozi ndamubwira nti: "Uwo mugabo urimo aho, mubwira asohoka aze muri salo, sinshaka usanga mu cyumba umuntu w'umugabo, ntabwo ari byiza." Aramubwira, arasohoka. Asohotse, ndebye isura ye, mbona ni umuntu ntuhe mbona muri aba batwara ibishingwe. Ndavuga nti: "Byiza rero, aho kugira ngo ngire ibyo mubaza, reka mpamagare abayobozi baze badufashe, babahe na briefing yo kuzajya bagira uburyo bakoramo akazi kabo." Rebe ibyo basigara bakora iyo bamaze gutwara ibyo bishingwe: basigara mu ngo zacu, twe tukaza gutaha ari bo biriwe baziyoboye z'ubusambanyi. Urumva basize nk'umwana w'umukobwa muto bagakora ibyo bintu areba, cyangwa w'umuhungu, birangiza. Ku makuru nahawe, umuturanyi yambwiye ko atari buza wenyine, umukozi yari abigize akamenyero, ngo hari undi, ngo hari uwitwa Jean Paul, ngo hari uwitwa... Oh, ndumva ari abantu bagera nko muri babiri ngo bajyaga baza. Kuko ngo ni benshi. Ubwo ibyo bikaba bituruka ku ngeso abakozi tuba twazanye tutazi n'aho baturuka baba bafite. Aba bombi byakekwaga ko aribwo basambaniyeho, yasanze ubu buriri koko butose, nyamara nta mvura yaguye kandi ngo nta n'amazi bahanywereye, akavuga ko ari ikimenyetso simusiga y'uko aba bombi baba baryamaniye mu cyumba cy'abana babo. Uburakari bwinshi, umugore w'uyu mugabo yababajwe n'uburyo ki ngo basambaniye mu cyumba cy'abana babo, ndetse bakanavuga ko uyu ari umwaku simusiga ngo ushobora no kuzabakurikirana. Rimwe ariko njye mvuye mu kazi bamamagaye amaguru adakora hasi. Urumva simba mpari, papa w'abana aba yagiye, abana bose bataza 11:30. Ngiye nkorera Nyabugogo, nzamuka uyu muturanyi cyangwa se hano hasi bashashe matera. Kazi k'umuhungu wese namutumye. Aramaze none se umwana Umuhungu we namutumye. Ibyo ntabwo bibaho. Jewe aha ni mu marogi, aha ni mu marogi. Jewe ndi nkodesha amashambure. Jewe mfite umunabi, mbyuka njya mu kazi simbone n'igihumbi, imbwebwe zaje kusamarira mu Umukobwa mwana. ugashaka ko kugira Uyu nguyu ngo afite umugore n'abana babiri bayo. Uruhande rw'uyu Nadine ni umukozi wo mu rugo, avuga ko atigeze aryamana n'uyu musore, ngo ahubwo yaje aje gucaginga telefone ye. Reba kandi wumve isi dutuye. Arambwira ati: "Rero telefone iri kunshiranamo umuriro." Bisanzwe. Iri gushiramo umuriro kandi ndi mu kazi gakeneye telefone. Namubwira ati: "Yizane nyigushyirireho," kuko hari n'undi mugenzi wari uvuye hano gutora ibishingwe. Arambwira ati: "Nshyiriraho nanjye, dore telefone iri kunzimana." Arayizana, ntubwire acyari hariya mu nzu ku muriro, ntabwo twigeze tuyikuraho. Bisanzwe. Arayizana nyishyiraho, majije kuyishyiraho sinamenye nyine ko bahamagaye ngo bamubwira ko haje umuntu hano. Njye nahise njya muri burage nawe, twicara hariya mu nzu, tujya muri burage. Mu gihe turi muri burage, numva umuntu arakomanze, zose ngiye kumukingura asanga ni bosi. Noneho mpita mbwira uwo muntu ati: "Dore bosi araje, kandi mu gitondo bambujije ko nta muntu bashaka, ajya kwihisha." Arirukanka ahita ajya kwihisha munsi y'igitanda. Nahise njya kumwereka aho yihishe. Bosi aba araje, arambaza ngo: "Ninde muri kumwe mu nzu?" Kuko njye nari nabimenye. Nahise mubwira ati: "Ntawe." Arangije ahita avuga ngo umuntu muri kumwe mu nzu, ngo musohore hano, ndabizi ko muri kumwe, ngo w'umugabo. Mpita ninjira mu nzu, ndamubwira ati rero barabizi ko uhari, sohoka. Nta kintu na kimwe nigeze nkora, ntabwo nigeze nsambana nawe, nta nubwo twaryamanye. Ibi kandi biza bishimangirwa n'uyu mukozi wa Kosene ushinjwa kwinjira mu rugo rw'abandi akajya gusambanira ku buriri bw'uyu mukozi. Rero naje gucaginga telefone, yari ishyizemo umuriro ndi mu nzira. Wari uri mu nzira iyihe? Aho umuhanda umanuka ujya Nyabugogo. Abaturage bo bavuga ko ikibazo atari uko aba bombi basambanye, kuko bose bujuje imyaka, ngo ahubwo kuza gusambanira mu cyumba cy'abana ngo aricyo kibazo gikomeye bagize. Ikindi kandi bakanasaba abakozi ba kampani zitwara ibishingwe mu ngo kutazajya bavogera ingo zabo mu gihe bashoje akazi kabo. Twifuje kumenya icyo ubuyobozi bw'Umurenge wa Kimisagara buvuga kuri iki kibazo, gusa ntitwabasha kuvugana nabwo. Reba kandi wumve isi dutuye.